Ako Yaka, ntabwo twabirangije. Yaka, twe twabirangije. Umva nkubwire. Yaka, urabyongeye. Nkubwire. Ibi ubwa mbere n'ubwa nyuma, last warning, ngwaye gasopo. N'undi munsi ntuzongere kumenyera, urumva? Full stop ra, niwongera nzahita nkwica njyewe, nzahita nguhitana mwana. Ako Yaka, twari twabirangije. Ndebera ikintu cy'ikigabo kiri gukora mu nkono koko. Koko umuntu w'umugabo ajya gukora mu nkono, wajya ureka tukakwarurira koko? Sundi, wowe urambaza iki? Uzi ko ugiye kuzicwa n'ibiryo mana? Ako uzumva ryari yuko ndi sobuja hano? Ndebera warahenga, ikintu cyo kizambera databuja pe. Iki cyeke cya mbere bosi, iki ngiki ikintu cy'igisambo gusa, bo kizicwa n'ibiryo. Kabahamagare Gatarina mubwire ukuntu kiri kujabata inkono. Pa, genda. Kizicwa n'ibiryo pe. Wunguki wowe undi uruwahe washaka kuja buri nkono z'abantu uruwahe? Ahubwo se wowe uruwe? Ntabwo Iki kibura ibiryo Naho kizareza Ubwo ninjye umuntu bita muri. Gatarina nyir'urugo, urumva neza? Sundi, si we bambwiye ngo uri umukozi ufatanya nawe akana kazi? Jewe yaka iki gihugu ni cyane. Iki wowe nzi we bagikuye ko ari Reka mpamagare polisi zize zigukubita iz'akabwana. Iki? Buriya rero ngiye kuri iyo mbona njye nishimiye kuba naje hano nsanga bya bigabo bidahari nyine. Ubundi buriya n'ubwo rwose ubona dukorana, ariko ntabwo nakubeshya ngo ngewe ngo mbiyumvamo nk'ukuntu nkwiyumvamo. Gute se? Nyine we mba numva nk'ukuntu, ariko bari abasore bo nyine niko aba ari business. Kandi buriya niwe wanamfatishije cyagiye, buriya nakubwira ahantu mba ntabwo mba nafashwe, ariko nyine niko nagukundaga. Buriya na za nkwe nakubiswe nahise nzibagirwa, iyo nkubonye ahita numva nzibagiwe. Nibyo. Cyane rwose. Kwa muganga gusa ubundi mu buzima busanzwe ubu nta kuntu wamfasha, ukuntu warwana. Gute? Kukurwanaho gute? Nyine urabona, urabona hano ku mukondo wawe, tera pati imwe umanuka. Hehe? Tera pati imwe umanuka gutya bariho. Aha? Uhereye ku mukondo, tera pati imwe ahantu igwa. Gutya? Aho ngaho igwa bariho ngwama. Ntabwo bishoboka. Ariko ubu ngubu njye urabona ukuntu ngifite amafaranga, nubwo rwose ubona nkora biriya bintu, njye mfite na mind, ubona ko mwanantuye ndi perezida, mfite ubwenge, mfite ibitekerezo, bivuga ngo ubu ngubu njye ndica nkanakiza, ushobora no kuza nkaba nanaguha n'imyanya ikomeye cyane, urumva? Bivuga ngo byakabaye byiza unyiyegereje, nanjye ukajya undwanaho, nanjye muri ibi nanjye nkakurwanaho, ni ugufashanya. Kubera ufite amafaranga menshi rero, n'imbura yama yose nta kibazo. Amafaranga n'uwayise amafaranga arapfa arayasiga. Amafaranga abereyeho kugira ngo uyakoreshe ibikwiriye, urumva? Noneho amafaranga anyaguza umuzigo nk'uyu ntacyo naba mpomba. Oya, nta kibazo, ubwo ufite Mpita ibifaranga nanakwimura. byinshi urayama. Ntiwumva? Nta n'isoni, uyu nguyu mwese abarusha agaciro hano, icyo akora cyose yaba afite uburenganzira. Erega nta n'isoni, nzakubwira ibyo ari kugira ngo wumve ko uri umukozi hano. Njye Kandi nzakwirukana. Wowe nyirukana akumenya wasaze. Mpamagara polisi. Wasaze. Ngo nicyo kizatubera cya databuja. Hano habaye iki? Ntabwo nshaka ibintu by'imbobo hano muri uru rugo. Imbobo, iki kigabo, umva, uzi kunaje abasi inkono, mbabarire amakuru uzi urebe ni ukuri kw'Imana. Gatari, cyangwa mwese mucecekaho. Nawe mubwiye yanze kumva. Uyu ni uwahe? Ni uw'iwacu. Ufite indambi rwose. Wanyu kuki umfata nk'umwana? Wowe we twakuranye makurata, sinkuzi, hari musaza wawe Umunsi ugira. nta na kimwe kikurebaho, ubuzima bwanjye nta na kimwe kikurebaho. Niba ushaka kuguma muri iyi nzu, uyu ugomba kumenya ko kurusha agaciro hano, uri kubyumva? Sinzongere no kumva muzamuraho ijwi nawe Yaka, cyangwa se uyisohora usohokemo. Nawe mubwiye nawe banze kunyumva, ngo bashaka kunyirukana, ngo bakaneza polisi. Sohoka hasi nyine. Akeneye igisambo rwose mabuja. Iyo cyavuye. Nari mfite inzara nza kubyiha, nari nababuze. Komeza wirire. Igihe waririye na n'ubu uracyarya mani. Cyakora sha, inda yawe rwose sha, izagukoraho. Uzi ko ugiye kuzicwa n'ibiryo mani? Ariko uyobewe iminsi nabaye hariya muri rigori? Ikintu cy'ikigabo koko urya Kubizi se nararya. Ibiro 3 by'akawunga n'isafuriya yuzuye isombe mwana, rero inyama zose urazimaze. Nimba byashize ujye guhaha, none se si cyo ubereyeho hano? Ngo iki? Ariko reka njye nshore nkubwize ukuri, ari uzajya ujya kujaburamo inyama mu isafuriya, nanjye n'ubundi jya ushobora umpamagare nanjye nirireho. Ntabikora ute se kandi uzi ushaka kuneza abantu? Kanisha, wowe nabonye mabuja nagushyigikiye, wowe ntabwo yagutuka. Wowe ntabwo yagutuka, ujya unsinyara nanjye nzi n'igihe. Reka naramuvugutiye wa mwana we. Sha, umenya waramucangiye irangi neza, waramuryohereje tu. Narabikoze kabisa ahubwo. Uzi ko nta jambo tugifite hano mwa? Ahubwo wowe umuntu anakuvugaho gato nkabona mabuja atarukiye hejuru. Umenye nyine ahubwo unyigireho inshuti, unyigizeho buri inshuti wabaho neza. Yaka, yaka, Katarina, shyira managura izo nkweto, hari ahantu ngiye kujya mu kanya zibe zumye. Ngo njye mparagure inkweto zawe, ariko uzi gusuzugura. Umva sha nkubwire, wankira ruhiriwe, niba baragushyigikiye hano ntukamenyere abantu. Uzi aho uramenyera mabuja abanyikuriye mu cyaro, warangiza wowe ukamubwira ngo aguhanagurire inkweto ngo ni uko amakuru atayagushyigikiye hano. Ako yakoze ibitutsi ubwo ngubwo uri kubona uko bingana. Ya, ntabwo ngiye nzanaguhonda mwana, wowe ntukamenyere abantu sha, urasuzugura mabuja ngo aguhanagurire inkweto. Umva, fata None se inkweto. sindi sobuja hano? Ndavuze ngo bijyane, ugende uhamagare noneho makuru ataza. Danda wakicucu, jyana umuhamagare hano, ngiye nzanagusekura nukomeza Hamagara kujya amakuru umenyera ataza. abantu. Wambura izi. Sawa, nze muhamagare. Kanguka wongere, kanguka wongere. Mabuja nayo nangiye gufata agatotsi. Iki si nyine? Narushye. Wagize ute? Narushye. Kamwe umaze gukora se ubwo urushye iki? Ijoro ryose wanyihanganiye kweri ko Oya. narushye. Ngwino, ngwino rwose, ngwino. Nese urashonje? Oya. Sinyota? Oya, byose. None se nyine ngaho ngwino ukore, nese ufite ikihe kibazo? Ngwino. Narushye. Ase warushye iki? Ngwino, ngwino, ngwino chéri, ngwino chéri. Nakubwiye ko narushye mabuja. Ahe, umva, tusohoka aha ngaha rero. Niyo wumva udashoboye gukora ibyo ukora, sohokamo hano ugende, nanakuburemo hano. Nese ubona ibyo mba nakugaburiye, naguhaye ibyo kunywa byose ni iby'ubuntu se? Ko mabuja nkubwire n'ikindi, aho kugira ngo nicwe n'imibonano nkugwe hejuru nasubira mu muhanda. Subirayo rero, mpita nkubura aha ngaha songeye no kukubona. Mabuja wagize impuhwe kweri ko narushye. Kora ibyo ukora, ibintu ni bibiri: urasohoka muri uru rugo utahe cyangwa ukora akazi kakuzanye. Abagore muragwira. Umva mwanitse, umva ntubiteze, bimeze bite mwana? Mabuja aranyirukanye mwana. Birangira kwirukanye se? Aranyirukanye neza neza. Mupfuye iki se kandi aka kanya? Sha, ni uko ngo iri joro ryose narishoje. Iri joro se nta kintu wamumariye? Umwana we ntagashima mwana, umuntu nkoze ubuturu butanu akabwita kamwe. Uturi butana bwita kamwe. Sha, ndakubwiye sha, uriya mugore sha, naho wari ushoboye mwana, naho wari ufite agatege, njye ninaniwe nkimubona, nkimukubita ijisho nabonye ari amataye, ndavuga aya mataye nayagwamo. Birangiye mubwiye ati pa abagore muragwira. Ngwiki? Nisohokera. Arakwirukanye burundu? Arambwiye ati sinongere gukora muri iki gipangu. Ese wakwigumiye hano mwana wenda ukamusaba n'akandi kazi? Ikibazo ko twari ukuntu tumaze mwihotoyeho se kumenyerana. ugira ngo yanyemera nkagaruka? Sha, uriya mugore sha, abikunda nk'ifarashi. Sha, udafite agatege hajya Turi atanu mu ijoro rimwe akambwira ngo nkoze kamwe. Nawe urakaza, ari njyewe namugwa hejuru. Arambwiye. Navamo umwuka. Kuva ukuntu ambwiye, arambwiye ngo reka urimo ngo urantera umushyukwe gusa, ngo ukahita ngo wiryamishwa. Sha, njye nari kuzashiramo umwuka hajya Oya. ahubwo nawe wari ushoboye. Ndagiye mwana. Uduturu dutanu twose, njye n'agaturu kamwe ndahumagira nkenda kuvamo ururimi. Sha, igendere nta kundi. Agashima mwana, ukazabona undi nyine undenze. Eba, nigendere nta kundi, ubwo nanjye gukomeza. Sawa, musigare neza. Sawa sawa. Kesha, Kesha yewe, Kesha. Ntabwo wajya muhamagara. Kesha, Kesha, n'ibyo wankoreye, ndapfe we, ndapfe. Iki nagukoreye? Kesha, ndapfa, mbabara unjyane kwa muganga. Ndi kujyana kwa muganga. Njyana kwa Abagabo yafashe umbabarira. Umubabarire se ubundi ngujya kwa muganga ukora iki? Kesha, ndi kubabara. Kubabazwa n'iki? Ndi Tangwa kuri ya swapu yawe. Bagiye kumfunga, mbabarira. Ukindurirwa nkubwira, ukindurirwa nkubwira, mbabarira. Kesha, ariko unkuremo inda ntangiza unansiga. Njya gukuriramo inda ngenda umuganga? Iyi ni yakanga. Ubundi nawe utumye gukindurirwa, umaze gukindurirwa inshuro zingahe? Kesha, ubu nibwo biri kuntinya cyane. Wowe kurya wowe umaze gukuramo inda 17. Iminsi y'igisambo ni iyi mirongo ye. Kesha, umbabarire. Baga wifashe, ntabwo njya kubera ugiye gukindurirwa none urebye ukuraye inda akada ka cumi na kangahe? Iyo niyo 20 ukuyemo. Mbabarira, hamagara n'abandi, hamagara Gatarina. Yaka, Yaka we, mana wese, abantu bagiye we. Yaka, Yaka, ndapfuye. Yaka, Yaka, ariko Yaka, Yaka ariye, Yaka ariye. Ubaye iki? Nca mujyane kwa muganga. Ubaye iki? Kwa muganga. Ariko Makura, ubu ntabwo waba wakuyemo yanda akaba ari iri kugukoroga gutya? Nayikuyemo, nayikuyemo. Sinakubujije gukuramo inda, ubu se nikugarika ikakwica? Oya, basi nyine byabaye, ngamujyane kwa Nuse muganga. umuntu arakora iki? Umuntu yajya kwa muganga umuntu yakuyemo inda? Mbabara batadufunga aho. Mana yanjye, ukuntu wavuye, ni ukuri kw'Imana sindabigira. Umva, reka ngukore amabeterave. Gira vuba, ibyo ukora byose, ngira vuba. Umva basi, ushaka abaganga. Wenda.